TMP aho ikorera hose ikorana n'inzego za leta. Mu mwaka w'ibihumbi yuko kompanyi ya TMP ikorana n'inzego za leta, ariko uyu munsi hari ikintu gikomeye kandi cy'ingenzi gihangayikishije abakoresha platform ya TMP. Kubikuza muri kompanyi ya TMP ntabwo biri gukunda. Ikindi, hari amakuru avuga yuko iyi kompanyi ya TMP yamaze gufunga. Ariko ese abakoresha TMP baba bagiye gusubizwa amafaranga yabo? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu bivugwa yuko iyi kompanyi ya TMP yamaze gufungwa, tunarebe niba abashoye muri platform ya TMP baba bagiye gusubizwa amafaranga yabo bashoye muri kompanyi ya TMP. Muri iyi video kandi turasanga hari indi platform ikora nka TMP, aho ivuga yuko ishorwamo amafaranga igatanga inyungu, kandi iyo kampani nayo igaragaza yuko ifite uruhushya rwa RDB. Ese iyo platform yo yaba yizewe? Reka duhere ku mpamvu ebyiri ziri gutuma ino kampani ya TMP bivugwa yuko yaba yamaze gufunga. Ariko noneho izo mpamvu ebyiri ntabwo ndi buhite nzikubwira zose, yo kubanza mubwire impamvu imwe, indi mpamvu ndaza kuyikubwira video igezemo hagati. Hari impamvu, iyo mpamvu nahise nyikubwira kano kanya, kubera yuko nshaka yuko ibintu byose tugenda tubikurikiranya kugira ngo bibashe gusobanuka neza. Niyo mpamvu nashaka guhita izo mpamvu zombi nzikubwira. Hanyuma rero, mu busanzwe iyo umuntu yinjiraga muri TMP agiye nko muri account yiwe, yanyuraga kuri link. TMP yari imaze kuba ikirangirire, yari imaze kumenyekana cyane yuko searching engine optimization yayo byagaragaraga yuko yubatswe neza. Kimwe mu bintu bano bantu bakoze TMP bizeho neza ndetse bateguye, borohereje abantu kuba bagera kuri kampani ya TMP mu buryo bworoshye cyane. Ibyo ngibyo babikoze mu gihe gito cyane. Nkurikije igihe namenye TMP, nakomeje kugenda nkurikirana amakuru yayo kugira ngo nzajye ngenda nyabagezaho umunsi ku wundi. Ariko nubwo nayabahaye ntabwo nayahaye agaciro. Abantu mumurikira nagiye mbona komanteri zanyu, mbona nyine abenshi muranci intege, abandi nyine mukampindura umusazi bitewe bamwe inyungu mwari mubifitemo iki n'iki. Ariko uyu munsi reka mubwire, kwinjira muri account yawe ya TMP unyuze kuri link ntabwo biri gukunda. Kimwe cyo iyo wajyaga muri Google ugasacinga TMP Rwanda, wahitaga ubona byinshi byerekeranye na TMP, video zose ziyivugaho, hari iza TV1 zamamaza TMP. Ariko wanekereza yuko wenda uno munsi video zose zavugaga kuri TMP zo kuri TV1 muri Google ntabwo zirimo ziragaragara. Ntabwo nzi impamvu, wenda nabyo ndaje ndabirebaho kuri YouTube ndebe niba zikiriho. Ikindi ni icyerekeranye na link wanyuragaho ugiye muri account yawe. Hari link yahitagiza mu bisubizo ubuhaye, iyi link niyo wanyuragaho ugiye muri account yawe, cyangwa se ukaba ufite link iri ahantu wakopiye washyize kuri WhatsApp n'ahandi, iyo link ikaba ari inyuraho. Uyu munsi rero iyo unyuze kuri iyo link ya mbere ntabwo ikora. Ibyo byarabaye ku nshuro ya mbere, ubwo ngubwo ngo baza guhindura link. Niyo makuru mfite, TMP ihinduye link iyisharinga abantu, babasha noneho kwinjira mu account yabo. Noneho iyo ni impamvu nyine igaragaza yuko TMP yaba yamaze gufunga. Iyo ni impamvu ya mbere, kuba utari kubasha kwinjira muri account yawe ya TMP. Birumvikana yuko niba ufite n'amafaranga kuri account yawe ya TMP, ni wabasha nyine no kuba wayageraho byibura ngo nayarebe. Noneho niba ugeze muri account ya TMP, hari indi mbogamizi ikomeye cyane ariyo ngiye kukubwira iri kubaho. Ariko reka tubanze turebe kano kantu. Nk'iyo TMP yo ngira ngo uruhushya rwa RDB ifite n'urwo kwamamaza niba ntibeshye. So rero niba bongeyemo ibindi byo kuzana abashamikiyeho kwizeza inyungu z'umurengera, ubwo turajya dusobanure yuko biba byagiye muri ya karagiteri ya Ponzi ya pyramide twavuze tuvuga. Murakoze cyane.
Muri iki kiganiro cyari cyahuriwemo n'abantu bakora mu nzego zitandukanye, umuvugizi wa RIB akomeza asobanura uburyo kampani nka TMP zikora zihishe inyuma y'ibyangombwa zahawe mu by'ukuri, ariko ugasanga ibyo zikora ntabwo ari byo zaherewe uruhushya. Ugasanga noneho nka babandi baganye izo kampani bashoyemo amafaranga, iyo ba nyiri kampani cyangwa se abaremye ayo ma platform n'ama website bafunze, usanga mu by'ukuri wa wundi nta hantu afite ho kubariza, mbese bigoye no kuba yakurikiranwa akaba yakishyura imitungo y'abantu yibye cyangwa se amafaranga ya babandi bashoyemo. Ugasanga nk'amafaranga ashoye muri iyo website birangiye aburiwe irengero burundu. Ndagira ngo kurikire wumve ibyo Murangira asobanura. Ayo ngayo ntabwo wayabona. Wa wundi wayashoye aciye muri app nta n'amakuru rwose, nta n'ikintu ushobora kubona kuko app ihita yifunga agahita yikuraho. Mbona aho biragoye. Hari imbogamizi ikomeye cyane ku bantu bose biyandikishije ndetse bakanashora amafaranga yabo muri TMP. Uyu munsi iyo ugerageje kwinjira wenda muri account yawe ya TMP, ku muntu ugize amahirwe link ikaba yakora cyangwa se akagerageza akoresheje uburyo bugiye butandukanye, akaba yabona amahirwe yo kugera muri account yiwe, ntabwo ashobora kuba yabikuza amafaranga ngo bikunde. N'umuntu byibura waba ufite G iri hejuru ntabwo ashobora kuba yabikuza ngo bikunde. Ahangaha muri TMP harimo ikintu cyo kuba wasabwa kuba watanga ibihumbi 100. Niyo makuru dufite dukesha YouTube channel yitwa IST-TV Rwanda, muri video iheruka gukora niko yabisobanuye. Noneho ngewe ndagira ngo nongere nibutse abantu bose bagiye muri TMP ndetse n'abantu bashoyemo amafaranga yabo, mugomba kwitondera cyane ibirimo biraba, kubera yuko nubwo biri kuvuga yuko iyi kampani ya TMP yafunzwe, hari andi makuru ari kuvuga yuko iyi kampani ngo yaba ikirimo irakora. Nyamara mu by'ukuri ibingibi ntago ari byo, kubera yuko nge ubwanjye nagerageje gushaka amakuru ahantu hagiye hatandukanye, nsanga iyi kampani koko yaba yamaze gufunga ndetse n'ibimenyetso bihari birabigaragaza. Nk'urugero muri TMP harimo uburyo bwo kuba wasabwa gutanga andi mafaranga ibihumbi 100 nubwo waba waraguze G iyo ari yo yose. Icyo gihe rero urumva ayo mafaranga baba bagusaba kuba watanga kugira ngo byibura wemererwe kuba wabikuza amafaranga ufite muri TMP, ntabwo ari amafaranga asobanutse, kandi ikindi ntabwo ari ibintu byizewe nk'uko abayobozi bagiye batandukanye bagiye babisobanura mu minsi yashize. TMP ntabwo ari yemewe n'amategeko, kandi ikindi ntabwo yari yizewe ku buryo umuntu yari kuyishoramo. Ikindi TMP yakoraga mu buryo bunyuranyijwe n'ubwo yemerewe gukoramo, kubera yuko ubundi mu busanzwe mu Rwanda biragoye yuko washinga kampani ikora nka TMP noneho ngo ibe yemewe n'amategeko. Iyo kampani ikaba isezeranya abantu inyungu z'umurengera, ikindi ikaba isezeranya abantu inyungu itagaragaza ahantu izo nyungu zizaturuka. TMP nayo yakoreshaga system nk'iyo ngiyo, kandi ikindi TMP ntabwo ari ifite ibyangombwa byibura bitangwa na bimwe mu bigo bishinzwe kugenzura ibigo nk'ibyo ngibyo. Ahangaha nakoze video isobanura byinshi kuri TMP, ndetse nkora na video yaburiraga buri wese wari utarajya muri TMP cyangwa se wamaze kuyinjiramo kugira ngo amenye uburyo yakitwara. Abantu bakoreshaga TMP ntago bayakiriye neza, by'umwihariko abari bahagarariye abandi. Bamwe muri bo bitwazaga yuko kampani ya TMP ngo yaba ifite amaofisi impande n'impande mu gihugu cy'u Rwanda, ariko mu by'ukuri bakirengagiza yuko hari n'izindi zabanjirije iyi kampani zaje nazo zigafungura amaofisi ndetse zigakora neza nk'uko TMP yatangiye ikora, ariko mu nyuma izo kampani nazo zikaza kugenda zikaburirwa irengero, ndetse n'abashema amafaranga yabo bikarangira bayahombeyemo. Ibintu byo gufungura amaofisi ku mugaragaro ahantu hagiye hatandukanye ndetse kampani igakomeza kugenda ikorera ku karubanda, byatumye abantu benshi bakomeza kugenda bizera iyi kampani, bayishoramo amafaranga menshi. Kugeza uyu munsi kubikuza muri kampani ya TMP ntabwo biri gukunda. Uramutse ufite amafaranga muri kampani ya TMP, uramutse ufite amafaranga kuri account yawe y'iyi platform ya TMP, ntabwo ushobora kuba wayakuraho. Iki ni ikimenyetso cya kabiri gisobanuye yuko iyi kampani ya TMP yamaze gufunga. Ariko mu by'ukuri nubwo bimeze bitya, hari abandi barimo baribaza ati ese amafaranga yacu twashyize muri iyi kampani batubwira yuko yizewe kandi ikorana n'inzego za leta, aya mafaranga tuzayabona dute? Ese tuzayabaza
igihugu, tuzayabaza bamwe mu bayobozi batanze ibyangombwa, tuzayabaza ubwo nyine baravuga nka RDB kubera ko wenda ariyo yaba yaratanze nk'icyangombwa, ubundi bakongera wenda bakagaruka bavuga abantu bashinzwe ibintu bya amakampani n'ama-office aho bigenda bikorera, ati kuki bari bazi yuko izi ofisi zihari kandi zirimo zirakora kandi kampani yazo ikora mu buryo budakurikije amategeko, hanyuma izo ofisi bagakomeza kureka zifungurwa ndetse kampani abantu nabo bagakomeza kugenda bayigana. Ikindi abantu bari kwibaza ibintu nk'ibi ngibi byo kuba basubizwa amafaranga yabo, bagomba kumenya yuko abayobozi basobanuye yuko kampani zafunze mu buryo nk'ubu ngubu zarakiraga amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko zisezeranya abantu inyungu z'umurengera. Mu by'ukuri ngo biba bigoye yuko ngo ba nyirizo kampani bakurikiranwa mu buryo bworoshye, kandi biba bigoye yuko ngo amafaranga yose yashyizwe muri izo kampani yagaruka, ndetse biba bigoye no kumenya nyiri izo kampani. Nk'uko umwanditsi w'agateganyo muri RDB witwa Kayigi Leo yabisobanuye, yavuze yuko izi kampani cyangwa se koperative zihabwa ubuzima gatozi. Yavuze yuko iyo bimeze bityo kampani nk'izo ngizo zishobora gufunga, hanyuma bakaba baripotinga yuko kampani yahombye. Noneho mu kuvuga yuko kampani yahombye, ntago nyine baba bashobora kumenya ngo nyiri kampani ninde cyangwa se nyiri koperative ninde, ngo kubera yuko iyo kampani iba yaranditswe mu mazina ya kampani, ntago iba yanditswe mu mazina y'umuntu ku giti cyiwe. Reka nongere ngaruke ku biri kuvugwa ngo hari amabaruwa ari kwandikwa akandikirwa MTN, hanyuma hagatangwa n'ibirego kuri RIB bisobanura yuko hari ubwambuzi cyangwa se ubujura bwakorewe umuntu runaka, cyangwa se bwagukorewe wowe uri gutanga ikirego ukagihereza RIB na MTN. Ariko mu by'ukuri RIB yo yari yaburiye abantu na mbere yose ivuga kuri TMP, BNR yari yaburiye abantu ivuga kuri TMP, ndetse mbere yaho hari izindi platform zaje zakoraga nka TMP, harimo OCP, harimo STT Tati n'izindi nyinshi zabanjirije iyi TMP. Hanyuma hari abatangaga ibirego nk'uko nguko, ariko n'ubundi ugasanga amafaranga yawe ntibayabonye. Rero iyo utanze ikirego nk'uko nguko, amahirwe aba ari make cyane yuko amafaranga yawe agomba kugaruka cyangwa se ugomba kuyasubizwa. Abibaza rero niba baba bagiye gusubizwa amafaranga yabo kubera ko batanze ikirego cyangwa se kubera ko bandikiye MTN, baribeshya cyane. Umuntu wese winjira muri platform nk'izi ngizi agomba kumenya neza yuko ari platform ziba zitizewe, kandi mu by'ukuri ugomba kumenya neza yuko ari platform ziba zikora mu buryo budakurikije amategeko. Ahangaha rero ikintu cy'ingenzi uba ugomba gukora ni ukwirinda no gushaka amakuru y'icyo kintu ugiye kwinjiramo, nk'uko byagenze ubwo TMP yatangiraga mu mwaka w'ibihumbi 2025. Uyu munsi reka nabwo bibe ariko bigenda. Muhereze amakuru y'urubuga rushyashya rwitwa SCR, ni urubuga narwo rukora neza nka TMP, ariko ugomba kwitondera mbere na mbere ugashaka amakuru, ukirinda yuko ugomba kugwa mu mutego nk'uwo abantu bakoresheje TMP baguyemo, nk'uwo waguyemo bagushuka ngo injira muri TMP, warangiza ukayizera ugafata amafaranga yawe ukayashyira muri TMP, warangiza ukayahomberamo. Dore byinshi rero byerekeranye n'uru rubuga, reka mbigusobanurire. Uyu munsi urabona yuko iyi kampani nayo irimo iramamaza mu buryo bukomeye cyane, ifata abantu ikabahuriza ku nyubako zikomeye cyane, ndetse ikanahuza abantu bagiye batandukanye, ibagaburira, yamamaza mu buryo bugezweho ndetse mu buryo nk'ubwa TMP. Ariko mu by'ukuri ndagira ngo nkubwire ibintu by'ingenzi ugomba kwitondera. Kuba iyi kampani ifite kino cyangombwa cya RDB uyu munsi, iki cyangombwa akaba ari cya kampani yitwa Solar Center Cloud Rental, ntago ugomba kubyizera cyane, ugomba no kubyirinda cyane kwinjira muri iyi kampani cyangwa se kugira amafaranga yawe ushyiramo ayo ari yo yose. Bitewe n'iki? No kuvuga mu magambo makeya, iyi kampani nayo isigaye irimo irakora nka pyramid, ikindi ni Ponzi. Noneho iyi platform yo ni pyramid ikomeye cyane kubera ko ifite ama levels guhera kuri team A,
kugera kuri Team D. Ni ukuvuga ngo ahangaha n'ubundi hazamo bya bintu by'amakomishoni ari byo bituma ba bantu noneho badashaka kuba bavugisha ukuri, ugasanga batangiye gushora bagenzi babo mu ishoramari nk'iri ngiri ritizewe cyangwa se ritarambye. Ikindi, iyi platform ifite ngo ni ibyiswe ngo ibicuruzwa, ariko mu by'ukuri ibi bicuruzwa birimo ahangaha ntabwo ari ibicuruzwa ugomba kwizera cyangwa se kuba washoramo cyangwa se kuba wagura, kubera yuko ibi bicuruzwa ahangaha ugomba kumenya neza yuko atari ibicuruzwa uzabona, kandi ugomba kumenya neza yuko ibintu bagaragaza kuri bino bicuruzwa by'inyungu batanga ahangaha ushobora kuba wabihomberamo uramutse ubiguze. Uyu munsi twebwe twafunguyemo account kugira ngo tubashe kuba twamenya uburyo tubasobanurira ibyerekeranye n'iyi platform kugira ngo mubashe kwirinda, ariko twebwe nta kintu na kimwe cyacu twigize dushora muri iyi platform, mu buryo natwe bwo kugira ngo twirinde, turinde n'amafaranga yacu ejo cyangwa ejo bundi adahombera muri iyi platform yafunze nk'uko TMP ibigenje.